umuntu kwanga ikintu mumenyeraho agusura wapfuye nta gusura urwaye narizo mpamvu usanga kenshi abantu batanga byinshi ku muntu wapfuye ariko umuntu ukiri muzima ntibabimutageho ukarwaza umuntu nta gusure ukarwara umuntu nta gusure ariko baba bapfuye ibintu bigasesekara akazana n'umuryango wose ibintu by'icyubahiro byose bikaza kandi bakagenda babimbaze ijambo ry'Imana ravuga ngo nari umurwayi muransura ariko nta bantu birivuga ngo nari napfuye buransura biragaragara ko abantu bashora imbaraga ku wapfuye atari abakirisitu ariko urwaye abeza atanu umuntu muririmbara ntiyakugezeho none urapfuye aje gufasha abashingura gushingura ugiye mutavuganye ugiye atautamusezeho kandi akivuga waruhari ntabwo umuntu yashingura mu cyubahiro ngo azareke kubitaka abantu baravuga bati kanaka pe yashinguye mu cyubahiro byari byiza cyane se azabona ubugingo kurutu wariwe n'intare abakristo mubwisubireho bene data mwe kujya murashora umutungo wose ku muntu wapfuye kandi ntaco mwahaye uwo muntu akiriho abenshi rero bishimira kugira ngo bakore umunsi mukuru wo kurya bakanyurira muri iyo nzira yo kubabara ariko harimo uburyarya no gushinyagura niba wishimiye kurya kuko umuntu yapfuye kandi utaramusuye akiriho uri indyarya urashinyagura uri umugome umuntu kwanga yamamaza ibyago byakubayeho ariko ntaguha inama yamamaza intege nke zawe ariko agahisha imbaraga zawe umuntu ashobora kubazi kuvuga ubutumwa abantu bakihana iyo ni impano y'Imana ikomeye umuntu azi kubwiriza abantu bakihana umuntu azi kubwiriza abantu bakatura ibyaha byabo ariko afite intege nke ariba icyo gihe rero icyo umufasha uwo muntu wamamaza imbaraga ze umushimira ko azi kubwiriza abantu bakihana kugira ngo nawe niyumve izo mbaraga agerageze kurwanya za ntege nke ariko umuntu kwanga uko akora ubwiriza ubutumwa abantu bakihana waba waribye akamamaza kwiba ntiyamamaze kuvuga ubutumwa kandi bishobora bake hari abantu batazwiho ubujura hari abantu batazwiho kuroga hari abantu batazwiho kwica hari abantu batazwiho gusambana ariko akaba atabwiriza ubutumwa ngo abantu bihane none se ntakeneye wa wundi uvuga ubutumwa abantu bakihana uramamaza ko umuntu ari umujura bizamara iki uramamaza ko umuntu ari umurozi bizamara iki uramamaza ko umuntu yangana bizamara ariko ni wamamaza ko umuntu azi kubwiriza ubutumwa abantu bakihana ukamamaza ko umuntu agira ubuntu imbuto yo kugwa neza ukamamaza ko umuntu afite urukundo bizakiza benshi aguha impano yanga umuntu kwanga aguha ishati yanze kumukwira umuntu kwanga aguha ipataro yanze kumukwira umuntu kwanga aguha inkweto zanze kumukwira umuntu kwanga kurarika ku mafunguro iyo batetse ibyo adakunda Dawidi avuye kugaruza isandugu y'Uwiteka abafilisitiya bari barayijyanye iyo sandugu y'Uwiteka bayishize ku magare yari ihetswe n'inka inka ziratsikira inka zitsikiye umugabo witwa Uza agira impuhwe z'umurimo w'Imana aramira isandugu y'Uwiteka maze Imana imutsinda aho ngaho ako kanya isandugu rero kuko Uza yari amaze gupfa itera ubwoba Dawidi niwe warwanye intambara yo kugaruza isandugu y'Uwiteka abonye urupfu rwa Uza agira ubwoba bwo kwijana iwe kandi yari ikwiye kuja mu kigo cy'ibwami ashaka rero umuhanya umuntu ukwiriye gupfa abantu ntibababare witwa Obededomu bajana isandugu y'Uwitekiwe kuko Dawidi yaribwiye mu mutima we ati naho Obededomu yapfa nta kibazo umuntu kwanga agufashisha ibyasagutse ku mishinga umuntu uhagarara mu rusengero akavuga ngo mfite miliyoni yo kubaka urusengero bagakoma mu mashipe undi ahagarara imbere y'iteraniro yavuga ati mfite igiceri cy'ijana bagaceceka kandi arica afite hepfo aba hepfo na ruguru arica sigaraje watanze miliyoni bagakoma mu mashi kandi asigaraje miliyoni 9 noneho wa wundi watanze miliyoni mu rusengero yo kuba ku rusengero bakamwita umukristo umuntu araje gukorera ubuhede bamuhe 4 afite umuryango niba asaguye 500 akayazana akayitanga ku nyubako abantu ntibakomeye mu mashi umuntu kwanga yagiye kugufasha agusaba ingwate ntabwo Imana ija kutanga Yesu Kristo ngo abambwe yabanje kutubwira ngo mubanze murekibi mubanze murekibi yaravuze ngo kubwo Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo uwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ni bose
ntabwo yagiye inyura kuri uyu ngore kiki mbone gukize. Ahangaha rero umuntu wese uja kuguha akagusaba ingwate ni umugome, uzamwita umugome. Gusenga everyday, gusenga buri munsi, nusenga uzanesha, nunanirwa usenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze nshuti ya gusenga everyday. Nizere kumeze neza kandi nimba uno mubaza wihangane ibihe bizahinduka. Mu bisanzwe muri kumwe nanje Manakiza Edouard, abantu bari mu Burundi turabaramukije, tubabwiye ngo amahoro amahoro amahoro. Turabakunda mu nshuti zacu abari mu Rwanda turasuhuje mu majyaruguru, mu burengerazuba bwayo, kazi kazi hehe, hose turasuhuje mwese. Tubakira kuri channel ya gusenga ibi, tubabwira ngo umuntu inshuti zacu zakadasohoka ni gusenga everyday, ni gusenga buri munsi, nusenga uzanesha. Ariko nunanirwa no gusenga uzaneshwa. Abantu bose bananiwe no gusenga baraneshejwe. Rero abantu bari mu biyaga bigari mumva ikirundi n'ikinyarwanda, tubabwira ngo turabakunda, turabasuhuje. Imana ibahe umugisha. Abari muri Amerika turabasuhuje, abari muri Europe turabasuhuje, abari muri Asia turabasuhuje, abari muri Australia turabasuhuje. Tubabwira ngo Imana ibahe umugisha kubwo guhitamo ibiganiro byacu no kubana natwe. Ushobora kuba ari ubwa mbere ugeze kuri gusenga ibi, tugusaba gukanda subscribe no gukora share cyangwa gukora partage cyangwa isabone. Imana iba umugisha nkuko rero mubona kuri kamera ya gusenga ibi. Turi kumwe na Dr. Pastor Mpazi Birego, ni umusaza kandi afite inyigisho nziza cyane cyane, inyigisho utabona ahandi, inyigisho utashobora kubona ahandi. Wazibona kuri gusenga everyday. Kuri gusenga everyday ushobora kubona inyigisho z'igitabo cy'ibyashuri Yohana, ushobora kubona ibihe birindwi Imana yageneye isi, ushobora kubona ubusobanuro bw'inzozi bishingiye kuri Bibiliya atari iby'imitekerereze y'abantu. Abantu bavuga ngo rwose ibi ngo bisobanura iki? Ni ukuvuga ngo ukeneye kumenya inzozi zishingiye kuri Bibiliya, sura channel ya gusenga everyday. Nimba ukeneye kumenya doctrine inyigisho shingiro ni kuri gusenga everyday. Imana rero ibahe umugisha rero Pastor, tukadukwakiriye. Shalom shalom. Pastor watangira usenga Imana. Mana turagushimiye, turaguhimbaje izenesi y'umwanya duhaye kugura urukundo rwawe n'imbabazi warugaragaje ubwo watangaga Yesu Kristo kugira ngo abambwe ku bwacu. None turi imbere yawe kuguha ubutumwa bwiza, twamamaza ishimwe ryawe kuko waraduhamagaye udukura mu mwijima utugeza mu muco wawe witangaza, tugira ngo benshi bazimiye bakiri mu mwijima babashe guhindukirira bitiriwe izina ryawe. Ndagushimiye ko uratuyobora mu ijambo ryawe, ndagushimiye ko uratangirana natwe kandi ugasozanya natwe. Ni mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo, amena. Burakoze cyane. Uyu munsi insanganyamatsiko turaganira ku bintu umunane bigaragaza ko umuntu akwanga. Twifashishije Bibiliya turabireba, ubundi uko bisanzwe umuntu aragukunda akakubwira. Ariko nta muntu uba intwari ngo nakwanga akubwire, haba no mu itorero n'iryarya gusa. Nta mukristo musengana waba kwanga ngo abikubwire, haba ndetse n'abakozi b'Imana biyita abapasiteri nta wakwanga ngo akubwire, ni indyarya gusa. Ahangaha rero nakoze ubushakashatsi nifashishije ibyanditswe byera, mbona ibintu umunane atiriwe arakubwira ngo ndakwanga wihe ukabimubonaho. Ibyo umunane nibyo ngiye kuvuga. Icya mbere rero, umuntu kwanga ureberaho, ndabanza kubivuga ndabisobanura nyuma. Umuntu kwanga ikintu mumenyeraho, ahangaha agusura wapfuye ntagusura urwaye. Iyo urwajije ntabwo ahagera, nubwo warwaza umwaka ntabwo ahagera, ariko iyo wapfushije umunsi arasesekara. Narizo mpamvu usanga kenshi abantu batanga byinshi ku muntu wapfuye, ariko umuntu ukiri muzima ntibabimutageho. Icyo ni icya mbere turasobanura. Icya kabiri rero, ahangaha umuntu kwanga yamamaza ibyago byakubayeho ariko ntaguha inama. Ni icya kabiri kiri muri Bibiliya. Umuntu kwanga yamamaza ibyago byakubaye akabibwira abandi akanabivuga wumva ariko ntaguha inama. Icya gatatu ku muntu kwanga yamamaza intege nke zawe ariko agahisha imbaraga zawe. Icya kane umuntu kwanga aguha impano yanga. Icya gatanu umuntu kwanga akohereza ku rugamba yatinye cyangwa akakushira mu ntambara yananiwe kurwana. Ijambo ry'abanyarwanda bajya bavuga ngo si ukwanga ngo akuraga ibyamunaniye niho ryakomotse.
umuntu rero kwanga kohereza ku rugamba yatinye cyangwa akagushora mu ntambara yananiwe kurwana. Noneho ni cya gatandatu, umuntu kwanga agufashisha ibyasagutse ku mishinga. Icya karinga, umuntu kwanga yibuka inabi wamugiriye ntiyibuke neza wamugiriye. Icya munane, umuntu kwanga iyo agiye kugufasha agusaba ingwate. Nibyo ngiye gusobanura rero. Icya mbere, ukarwaza umuntu ntagusure, ukarwara umuntu ntagusure, ariko baba bapfuye ibintu bigasesekara, akazana n'umuryango wose, ibintu by'icyubahiro byose bikaza kandi bakagenda babimbaze. Ahangaha mu ijambo ry'Imana Matayo ibice 25 ku murongo waho wa 31 kugeza 36, usomye umurongo wonyine ndetse wa 36, hariya Yesu abwira abari iburyo bwe basaga n'intama ati, nari nshonje muramfungurira, nari nambaye ubusa muranyabika, nari ndi umushitsi murancumbikira, nari ndi mu nzu y'imbohe muransura, nari mfite inyota mumva icyo kunywa, hari ahava ngo nari ndi umurwayi muransura. Nta handi mu ijambo ry'Imana havuga ngo nari napfuye muransura ngo Yesu azabibashimire. Nta hahari. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nari umurwayi muransura, ariko nta bantu birivuga ngo nari napfuye muransura. Biragaragara ko abantu bashora imbaraga ku wapfuye atari abakirisitu. Bari bakwiriye ubwo gushora imbaraga ku muntu ukiriho akanabibona, ariko urwaye abeza atanu, umuntu muririmbara ntiyakugezeho, none urapfuye aje gufasha abashingura gushingura, ugiye mutavuganye, ugiye atautamusezeyeho, kandi akivuga wari uhari. Iryo ni ryo jambo rikomeye cyane, nari ndwaye muransura, ntabwo havuga ngo nari napfuye muransura. Biragaragara ko amafaranga yose bakoresha bari gushingura, ahubwo wayateranya akasigira uwasigaye. Byaruta ibyo, kuko gushingura mu cyubahiro umuntu ni itaka. Ntabwo umuntu yashingura mu cyubahiro ngo azareke kubitaka. Abantu baravuga bati kanaka pe yashingwe mu cyubahiro byari byiza cyane. Byari byiza cyane se azabona ubugingo kuruta wariwe n'intare. Ndabizi ko ari abajanywe n'amazi. Ndabizi ko ari abatembanywe nyine n'imigezi n'amasuri, abandi bakubitwa n'inkuba, abandi bagwaho batazwi mu kwabagwa kugasi. Ariko se igihe cyo kuzuka ko buri wese azazuka, uwapfuye wese agahangwa ko yahindutse itaka n'ibyo bamuhambanye, uwasigaye yungutse iki? Abakristo mugwiye isubireho bene data. Mwe kujya murashora umutungo wose ku muntu wapfuye kandi ntaco mwahaye uwo muntu akiriho. Abenshi rero bishimira kugira ngo bakore umunsi mukuru wo kurya, bakanyurira muri iyo nzira yo kubabara, ariko harimo uburyarya no gushinyagura. Niba wishimiye kurya kuko umuntu yapfuye kandi utaramusuye akiriho, uri indyarya, urashinyagura, uri umugome, ujuje ibyangombwa. Ahangaha rero umuntu kwanga niho urebera. Urarwara ntahagere, wanamuhamagara ntiyitabe, ariko waba bapfuye akazaza utakiriho. Icya kabiri rero, yamamaza inde, yamamaza ibyago byakubayeho. Iyo wagize ibyago ashoboraga kubyamamaza no kubibwira abandi, ndetse akanabivuga wumva, ariko ntashobora kuza ngo aguhe inama ati ubwo wagize ibyago muri aka kagene wakora ibi. Hariya mu gitabo cya Yobu birahari, amagambo yanditswe mu gitabo cya Yobu meza cyane, igice cya mbere ku murongo wa 13, igice cya mbere kugera ku murongo wa 16, hatubwira ukuntu iyo bageze mu kaga cyane. Yobu yahuye n'akaga gakomeye, ahura n'ibigeragezo bikomeye, ariko turaganira ku mbitsi. Ijambo ry'Imana riravuga muri Yobu igice cya mbere umurongo wa 13, haravuga ngo ubwo abana ba Yobu bari 10, abahungu 7 n'abakobwa 3, basangiraga banywera mu nzu ya mukuru wabo, haza imbitsi kuri Yobu iramubwira ati abahungu bawe n'abakobwa bawe banyweraga mu nzu ya mukuru wabo. Ahangaha rero haravuga ngo ubwo banywaga, ijambo ry'Imana riravuga ngo imbitsi ya kane, imbitsi ya mbere, imbitsi ya kabiri, imbitsi ya gatatu, imbitsi ya kane, imbitsi ya mbere iravuga ngo Abasheba biremye mu ibitero bisuka mu ntama zarishaga n'ingamiya n'indogobe zari iruhande rwazo, birako birashira barabinyaga, bicisha abagaragu inkota. Ninjye warokotse wo kuza kubikubwira. Abasheba
ubwoko bw'abashebare sabe biremye mu bitero bisuka mu ntama zawe n'indogobe zarishaga iruhande rwazo barabinyaga nije warokotse nje nyine wo kuza kubikubwira abashumba bapfuye intama zanyazwe indogobe zarishaga iruhande rwazo zanyazwe ariko nije warokotse iyo ni imbitsi ya mbere imbitsi ya kabiri ubwo imbitsi ya mbere abagikivuga ini imbitsi kabiraje iravuga iti umuriro w'Imana waturutse mu ijuru urazo utwika ingamiya zawe n'abagaragu birakongoka ninjye warokotse wo kuza kubikubwira ariko umuntu akibaza umuriro waturutse mu ijuru wari ufite imbaraga pe watwitse ingamiya n'abagaragu bigakongoka ariko wowe wabibonaga ugahirokoka wenyine waruhagaze he iyo ni ikibazo umuriro waturutse mu ijuru umuriro waruziranye nawo uwo muriro waruza uhuragarukira kwa manutse ugatwika ingami ukazimara ndetse n'abagaragu bigakongoka ukarokoka warurihe aza kubibwira Yobu uwo ni imbitsi ariko akagenda atagize inama ahaye Yobu ariko imbitsi kivuga haza indi mbitsi iravuga ngo amapfizi yahingaga n'indogobe zarishaga iruhande rwayo abasabe ababyisutsemo barabinyaga barabimara ninjye warokotse nje nyine kubikubwira ahangaha rero iyo umuntu azarimbitsi akaza yamamaza ibyago ahuye nabyo ntaze ngo agusigire inama ntaze ngo akuhumurize uwo muntu arakwanga ijambo ry'Imana avuga ngo akivuga ibyo haza indi mbitsi iravuga ngo abahungu bawe uko ari barindwi n'abakobwa batatu banyuraga mu nzu ya mukuru wabo maze inkubi y'umuyaga iturutse mu butayu ihitana imfuruke nke za ya nzu irabagwira abakobwa n'abahungu barapfa ninjye warokotse njyenyine wo kubikubwira nta nama yasigiye Yobu nta guhumuriza yahaye Yobu ahubwo yarahimbajwe no kubyamamaza umuntu kwanga rero yamamaza ibyago byakubayeho ariko nta guha inama ntagira icyo gufashisha mu byakubayeho byose cyangwa ngo gushumbusha icya gatatu kigaragaza ko umuntu akwanga arata intege nke zawe agahisha imbaraga zawe ubundi uko twahamagawe ubundi kuri sije mu minsi yashize itereta cyangwa sivuga ku byaha 320 nimara kubirangiza uko ari 320 mbisobanura icyaha ku kindi umukiranutsi uzaba mu wa mbere azasigarana wenda byibuze ibyaha 100 ni ukuvuga ngo umukiranutsi utunganye uzarusha abandi azasigarana ibyaha 100 wenda atsinde 220 mu byaha 320 ahangaha rero umuntu wese uri mu mubiri umuntu wese uri muri kamere ntabwo yatungana hose umuntu agira intege nke n'imbaraga umuntu agira ahashoboye n'ahadashoboye umuntu wese waremwe n'Imana kuko kamere iryamye mu muntu Pawulo yaravuze ngo amategeko y'Imana ni meza ngo ariko njyewe ndi uwa kamere njya gukora ibyiza ibibi kantange imbere kishimira amategeko y'Imana mu mutima wanjye ngo ariko akabirindi tegeko riri mu ngingo zanjye rirwanya itegeko ry'Imana rimpata gukora ibyiza aravuga ati noneho rero icyiza nshakaza icyo nkora ikibi nanga akaba aricyo nisanga nakoze ariko ubwo nkora icyo ntashaka sinkore icyo nkunda sinje uwo kigikora Pawulo aravuga ngo ahubwo ni icyakimbamo bisobanura ngo ni kamere y'umuntu ya kamere umuntu ategeka iyo yinjire muri Yesu Kristo ijambo ry'Imana aravuga ngo umuntu wese uri muri Yesu Kristo aba ari icyaremwe gisha ibya kera biragenda kamere y'umuntu rero ntabwo iva mu muntu ahubwo imbaraga z'Imana zikugeraho umaze kwakira agakiza wemeye Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi aho ngaho utegeka kamere ukava n'ukuvuga ngo mu butware bwa kamere niho Pawulo yakomanzeho mu Baroma bice 8:8 ngo erega abari mu butware bwa kamere ntibishoboka ko banezeza Imana ahangaha rero umuntu wese waremwe akaba agihumeka ari mu mubiri agira ahashobora n'ahadashobora agira ahagira imbaraga n'ahatagira n'ahagira intege nke ahangaha rero ikigaragaza umuntu kwanga iyo amenye intege nke zawe yirengagiza imbaraga zawe ndatanga urugero rufatika umuntu ashobora kuba azi kuvuga ubutumwa abantu bakihana iyo ni impano y'Imana ikomeye kandi mu bibazo bizabazwa uko ari 12 turi imbere y'intebe y'imanza icyo kibazo naco kirimo ese wihanishije nde
wahindure benshi kubukiranutsi umuntu azikubwiriza abantu bakihana umuntu azikubwiriza abantu bakatura ibyaha byabo ariko afite intege nke ariba icyo gihe rero icyo umufasha uwo muntu wamamaza imbaragaze umushimira kwazi kubwiriza abantu bakihana kugira ngo nawe niyumve izo mbaraga agerageze kurwanya za ntege nke ariko umuntu kwanga uko akora ubwiriza ubutumwa abantu bakihana waba waribye akamamaza kwiba ntiyamamaze kuvuga ubutumwa kandi bishobora bake hari abantu batazwiho ubujura hari abantu batazwiho kuroga hari abantu batazwiho kwica hari abantu batazwiho gusambana ariko akaba atabwiriza ubutumwa ngo abantu bihane none se ntakeneye wa wundi uvuga ubutumwa abantu bakihana buri wese rero afite ahantu haba intege nke n'ahantu haba imbaraga nyabuna bene data ndabakangurira guha imbaraga aho umuntu afite imbaraga mwe guha imbaraga aho umuntu yagize intege nke kuko ahandi ho umuntu yashoboye afite imbaraga niho azafasha benshi kuko uyu muntu azi kuvuga ubutumwa mukamwogeza ubutumwa bwiza bukiza benshi ariko niba umuntu yiba mukamwogeza kwa ari umujura bizakiza ndi Icyoro ni cya gatatu umuntu kwanga yamamaza intege nke zawe ntiyamamaza imbaraga zawe kandi nongere nsubiremo umuntu wese agira imbaraga mu ruhande rumwe akagira intege nke mu ruhande rumwe abakristo rero nk'abana b'Imana bajya mu ijuru bari bakwiriye kwamamaza umuntu afite imbaraga kugira ngo bace intege hahandi umuntu afite intege nke tukamamaza imbaraga z'umuntu tugace intege hahandi hatagira intege nyine tukongera tukamya tukace intege Uramamaza ko umuntu ari umujura bizamara iki? Uramamaza ko umuntu ari umurozi bizamara iki? Uramamaza ko umuntu yangana bizamara. Ariko ni wamamaza ko umuntu azikubwiriza ubutumwa abantu bakihana. Ukamamaza ko umuntu agira ubuntu imbuto yo kugwa neza. Ukamamaza ko umuntu afite urukundo bizakiza benshi. Ahangaha rero ingingo ya gatatu avuga ngo yamamaza intege nke ntiyamamaza imbaraga turabisoma muri Luka ibice 16 umurongo wa mbere kugeza ku wa 10 aho umutunzi yasigiye umunyarugo ibintu bye byose ariko wa mutunzi agiye kumva amakuru amugeraho ko wa munyarugo ari kwa ibintu bye kwari kubipfusha ubusa Wa munyarugo nawe arabimenya ko sebuja amenye amakosa none atangira kwibaza mu mutima aravuga ati ese ko nari imaze gukira nkaba ntazashobora gusabiriza ko ngira isoni nkaba ntazashobora guhinga ko nari imenyera ubuzima bwiza ndabigenza nte Ijambo ry'Imana ravuga ngo wa munyarugo yigira inama ni igisonga cigira inama aravuga ati rero ngiye gukora ubuhanga bwanje Hari abantu bafashe ibintu ku madeni turabandikira none hajye arasanga buri wese akaba ati wowe databuja akwishuza iki abate aranyishuza inshuro ijana z'amavuta ya Leon ati fata urupapuro rwawe andika 50 ariko nzirikane ko nagusigiyeho 50 arongera agasanga undi atese databuja akwishuza iki ati inshuro ijana z'amasaka ati fata urupapuro rwawe wandike 80 ariko iyuke ko 20 isigayeyo ubi inshuti yanje Ijambo ry'Imana riravuga ngo Sebuja aza kuzamenya ko ari kunyura ku bantu bose bafasha amadeni. None haravuga ati uyu muntu arampombeje pe. Kampani yanje irahirimye, irahirimye burundu ariko uyu muntu ni umunyabwenge. Wibutse kubwira bari abantu bafasha amadeni agacudika nabo kugira ngo bazamwibuke. Ari ijambo ry'Imana riravuga ngo Ubutunzi bubi mu bushakisha inshuti kugira ngo bazabibuke mu bwami bw'iteka angaha none ijambo ry'Imana riravuga ngo ubutunzi bubi ni amafaranga ubutunzi bubi ni amazu ubutunzi bubi ni amamodoka ubutunzi bubi ni iby'isi mbese n'inka ibyo bintu byose byo ku isi babyita ubutunzi bubi cyangwa ubutunzi bw'isi ariko Imana iravuga ngo ubwo butunzi bw'isi mu ijambo ryayo ngo bufite akamaro nubwo ari bubi bukaba buduteranya ariko turabwifashisha kugira ngo twindike tuzishwe tugeze mu bwami bw'iteka ahangaha ariyo uvuga ngo gurisha uhabakene tugurisha inka iyo bavuga ngo gurisha uhabakene tugurisha imodoka iyo bavuga ngo gurisha uhabakene ugurisha inzu bwa butunzi bubi buduteranya butuma abantu bangana ariko kubaza ubwenge barabukoresha bakabwubakisha ubwami bw'iteka kandi bikazabahesha ubugingo buhoraho iyo ufashije abakene uzahabwa ubugingo buhoraho iyo wibutse inshuti yawe mukaga ukoresheje bwa butunzi bubi
babwise bubi kubera buduteranya amafaranga babise ubutunzi bubi kuko abantu barabipfa abantu bakicana kubera amafaranga abantu bakicana kubera amazu abantu bakicana kubera amaparisere abantu bakicana kubera amasambu abantu bakicana kubera inka nizo mpamvu babyise ubutunzi bubi ubwo butunzi bubi rero Imana yarabuduhaye nabwo ariko bwitwa bubi kuko ari ubwisi ariko kubugira ntabwo arica kugira inga ntabwo arica kugira amasambu ntabwo arica kugira amazu ntabwo arica icabi cyane uko wagira amazu ntufashe abakene abatayagira icabi cyane uko wagira inka ntufashe abatazigira icabi cyane uko wagira amafaranga ukayakoresha wenyine ntuyafashije abatayagira ariko uri umunyabwenge ukaba ushaka kwiyubakira ubwami bw'iteka wakoresha zanka zawe ukazihaho abakene noneho ukazaha abga ingororano mwinjuru bikakubakira ubwami bw'iteka noneho rukaravuga ati ubutunzi bubi tubushakisha inshuti kugira ngo bazata twakire mu bwami bw'iteka aha ngaha rero inkani nziza amazu ni meza amafaranga ni meza nizo mpamvu iyo tubikoresheje neza aha ngaha ubutunzi tuba twibikiye mu bwami bw'iteka abari bwinshi kuko twakoresheje bwa butunzi bw'isi ariko tukabikoresha turi abanyabwenge ijambo ry'Imana ravanga abanyabwenge bakoresha bwa butunzi bubi bakabwubakisha ubutunzi bw'iteka ahangaha ni ingingo ya gatatu umuntu kwanga rero arata intege nke zawe ntarata imbaraga zawe Icyakane umuntu kwanga guhimpano yanga nicyo kizagaragaza umuntu kwanga guhishati yanze kumukwira umuntu kwanga guhipataro yanze kumukwira umuntu kwanga guhinkweto zanze kumukwira umuntu kwanga kurarika ku mafunguro iyo batetse ibyo adakunda umuntu kwanga aguhimpano yanga ntaguhimpano akunda Umuntu kugwishati kubera yanze kumukwira ntabwo abagukunda ahubwo umuntu ugukunda akujana mu isoko akavuga ati hitamo ishati gukwiye ugahitamo ibara wumva ari kugeze ku mutima akayishura ngugukunda ariko umuntu uzagwishati kubera yanze kumukwira akagwipantaro kubera yanze kumukwira akawinkweto kubera zanze kumukwira uwo muntu ni umuntu uzaba akwanga Iyo ni ingingo ya kane hariya muri Yohana rero igice cya gatatu umurongo waho wa 35 Yohana 5:20 Yohana 10:17 hari amagambo avuga ngo icatunye Imana itanga Yesu Kristo umwana wayo nuko yamukundaga ntabwo Imana yatanze Yesu kubera yanga Yesu ntabwo Imana yatanze Yesu Kristo kugira ngo abambwe kubwa abanyabyaha kubera agira icapfa na Yesu kubera agiranye amakimbirane na Yesu ahubwo Imana yafashe umwanzuro wo gutanga umwana wayo ikunda hariya muri Yohana 3:35 avuga ngo umwana wayo ikunda niwe yatanze kugira ngo abambwe kubwa ibyaha by'abari mu isi umwana wayo ikunda Niba Imana yemeye kurekura ntabwo rero ugukunda ntabwo aguha icyo yanga ngo aguhishati kuko yanze kumukwira aguhipataro kuko yanze kumukwira aguhinkweto kuko zanze kumukwira akurarike ku mafunguro kubera batetse ibyo adakunda oya ahubwo akurarika ku mafunguro kubera batetse ibyo akunda akuyohereza mu isoko ugahitamo akishura cyangwa akaguha amafaranga ukaja kwigura cyangwa ukagura icyo ukeneye Ahangaha rero nacyo ni ikimenyetso kigaragaza umuntu utakwishimira. Ahangaha rero turareba ingingo ya gatanu. Umuntu kwanga akohereza ku rugamba yatinye cyangwa akagushora mu ntambara ndawe yananiwe ubwe. Dawidi avuye kugaruza isandugu y'Uwiteka abafilisitiya bari barayijyanye. Iyo sandugu y'Uwiteka bayishize ku magare yari ihetswe n'inka. Noneho ubwo inka zagendaga inka ziratsikira inka zitsikiye umugabo witwa Uza agira impuhwe z'umurimo w'Imana aramira isandugu y'Uwiteka agiye kuyiramira yibagirwa ko ifite abakwiye kuyiramira kuko nibyejejwe by'Uwiteka bikorwaho n'ababitoranirijwe ntabwo kuramira isandugu y'Uwiteka cari icaha
ahubwo nuko yaramiye isandugu y'Imana hari abakwiye kuyiramira babyerejwe kuyikoraho. Ijambo ry'Imana riravuga ngo bikongeza uburakari bw'Uwiteka maze Imana imutsinda aho ngaho ako kanya. Isandugu rero kuko uze yari amaze gupfa itera ubwoba. Dawidi niwe warwanye intambara yo kugaruza isandugu y'Uwiteka. Ayigaruje rero amaze kuyigaruza abonye urupfu rwa uza agira ubwoba bwo kwijana iwe kandi yari ikwiye kuja mu kigo cy'ibwami igasubira mu rusengero. Ariko Dawidi agira ubwoba ashaka rero umuhanya, umuntu ukwiriye gupfa abantu ntibababare witwa Obededomu. Obededomu bajana isandugu y'Uwiteka iwe kuko Dawidi yaribwiye mu mutima we ati naho Obededomu yapfa nta kibazo. Dawidi rero atinya kubika isandugu y'Uwiteka kugira ngo adapfa kuko yari abonye imbaraga zayo. Inka zaratsikiye uzagiye kuramira angana ibyo twavuze ubushe turavuga ngo kugira impuhwe z'umurimo w'Imana ni byiza, ariko hari ibyemewe gukorwaho n'uwabyerejwe. Hari umuryango w'abatambyi wari wemeye gukora ku sandugu y'Imana uza noneho rero yiyitirira uwo muribo nkuko Sawuli yabigenje akavuga ngo twasahuye kugira ngo tuzatambire Uwiteka kandi ari umwami atari umutambyi. Uko kwishyira hejuru kiha umurimo w'ubutambyi utarabitoranirijwe byagukindurana, nicyo caciye Sawuli ku ngoma mu byaha bitatu byamukuye ku ngoma no kwiyita umutambyi ko yasahuye kugira ngo azatambire Uwiteka nacyo kiri mu byamwicishije. Uza rero agira impuhwe. Kugira impuhwe z'umurimo w'Imana byari byiza koko, ariko ikibazo warabyerejwe kugira ngo ukore ku byerejwe by'Uwiteka. Warabyerejwe ushobora kuba uri kugenda mu nzira ukavuga no nanje ndi umukristo reka niyite pastoro noneho ntangire nkore umuhango wenda w'igaburo ryera. Iyo pastera hari ukabikora icyo gihe ni ukurwanya umurimo w'Imana. Hari uba warererejwe uwo murimo, wabikora iyo wabaye derege woherejwe, ariko iyo wibwirije ukavuga ngo ngiye gukora umurimo w'ubutambyi kandi utarererejwe ubutambyi nabyo bishobora kugukoraho. Nuvuga ngo umukristo uwo ari we wese ntabwo yemeye gutanga igaburo ahageze hose keretse ari igihe cy'intambara akibona mu gihugu kitagira pasiteri, icyo gihe yabikora kuko abakristo nabo ni abatambyi. Ariko iyo pasiteri wabyerejwe ahari umukristo akihandagaza iruhande rwa pasiteri agatanga igaburo pasiteri atabimuhereye uburenganzira, icyo gihe ni ugukora ku byejejwe utarabyerejwe. Ushobora kuba wejejwe ariko atari byo werejwe, ahangaha birabujijwe. Rero nicyo cyicishije uza. Dawidi agira ubwoba ako kanya arahahamuka aravuga ngo isandugu y'Imana yari ikwiye kubikwa koko, ariko ntabwo nayigeze iwanje umuryango wanje wose utarimbuka. Arayitinya ayijana kwa Obededomu umuhajya ukwiriye gupfa abantu ntibababare. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ko Obededomu yabiboneyemo umugisha. Imana rero yari ishatse guha umugisha uwakiriye iyo sandugu, ariko kuko Dawidi yari yibwiye ati nta gaciro afite akwiriye gupfa abantu ntibababare, ariko imuhesha umugisha. Icyo ni cya gatanu, umuntu kwanga akohereza ku rugamba yatinye. Hariya muri Samweli ya kabiri bice bitandatu umurongo wa mbere kugera kuri cumi na gatanu, ayo mateka niho aboneka kubika isandugu y'Imana. Ingingo ya gatandatu igaragaza ko umuntu akwanga agufashisha mu byasagutse ku mishinga. Hariya muri Luka ibice 21 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane, abaturaga amaturo ijambo ry'Imana avuga ngo Yesu yubuye amaso abona abatura amaturo. Hari abakire ariko hari umupfakazi w'umukene. Abantu batura amaturo menshi uko bashoboye, ariko umupfakazi kubw'ishaka ry'umurimo w'Imana duke yasigaranye abona ko atari we urasigara wenyine adahagurutse. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ni amasenga abiri yari atezeho amakiriro y'uwo munsi, agerageza guhaguruka nyuma y'abandi, yisuzuguye yigaye nawe arahereza. Yesu arababwira ati ndababwira ukuri, mwatanze pe, mwakoze uko mushoboye pe,
ari kuri ya mupfakazi arabarushije kuko mwese nabarebye ndondora ibitungo yanyu nsanga mwatanze byasigaye kumishinga nuko ngo mwatanze ibyo mwashigaje mwatanze benshi nibyo ariko we mu buzima bwe bwose nta handi yarateza amakiriro anga turabigereranya niki umuntu uhagarara mu rusengero akavuga ngo mfite miliyoni yo kubaka urusengero bagakoma mu mashipe ariko ntibatekereze ese ko atanze miliyoni bayi mukiranutsi cyangwa yakoze imishinga ari yarasaguka abantu ntago bafite ubushobozi bwo gutekereza nka Yesu batekereza nk'abantu bakamukomera mu mashi undi yahagarara imbere y'iteraniro yavuga ati mfite igiceri cy'ijana bagaceceka kandi ari cafite hepfo aba hepfo na ruguru ari casigaraje watanze miliyoni bagakoma mu mashi kandi asigaraje miliyoni 9 watanze igiceri cy'ijana ari cafite ntibakome mu mashi noneho wa wundi watanze miliyoni mu rusengero yo kuba ku rusengero bakamwita umukristo wa wundi watanze igiceri mu rusengero bakamwita umupagani kandi ari cafite bene data umuntu araje gukorera ubuhede bamuhe bine afite umuryango niba asaguye 500 akayazana akayitanga ku nyubako abantu ntibakomeye mu mashi ariko wundi utanze miliyoni akabagurira amabati yose yo gusaka rusengero bagakoma mu mashi ariko abahaye amabati y'urusengero rumwe afite amazi 5 yuzuye nukuvuga ngo yakoze imishinga irarangiye none ibisagutse arabizanye ariko ko mwarebye nk'abantu mukobye mu mashi ijambo ry'Imana riravuga ngo sukorera Imana yireba umupfakazi yari afite amasenga abiri ari yateze hamakiriro abandi bashira mu gitebo barundamo ariko Yesu urondora imitima y'abantu asanga ari ibyasagutse ku mishinga yabo aravuga ati ronda babwira ukuri uri umupfakazi arabarushije uwatanze bicyari byafite arusha uwatanze byinshi yasaguye ni kwese ya chance gusobanura mu itoro ry'Imana rero nyabuna mwirinde mwigengesere gushima umuntu kubera yatanze amafaranga benshi mutazi ibyo yashigaje abantu bazabibazwa igihe cy'umunsi w'urubanza umuntu atanga amacyari yafite mu gaceceka umuntu yatanga menshi ari ayasaguye ku mishinga ahangaha abantu bagakoma mu mashi ahangaha rero ijambo ry'Imana riravuga ngo abandi bose batanze ibyasagutse ku mishinga ariko we mu buzima bwe bwose na amasenga abiri yarateze yamakiriro Yesu aravuga ngo arabarushije ahangaha rero gukoma mu mashini byiza ariko nibwigengesere kandi mugenzure iyo umuntu umwe yihanye n'abamarayika mu ijuru baranezerwa ariko usanga umuntu utanze miliyoni 2 mu rusengero bamukomera amashi menshi kurusha umuntu uvuze ngo navuye mu byaha aho ngaho nukwitonda mukareba niki cy'ingenzi imbere y'Imana ku by'ubugingo ica 7 ahangaha umuntu guku ukwanga yibuka inabi wamugiriye akibagirwa ineza ubundi abantu bari muri bafite kamere ntabwo turi mu butware bwa kamere oya kamere irabitse kuko iyo umuntu ari muri Kristo Yesu imbaraga z'umwuka wera ziraza zikanesha kamere none wamaruka yitegeka icyo gihe nizo bisobanura ngo yavuye mu butware bwa kamere umuntu rero ashobora kuba yarakugiriye nabi wenda bidaturutse kuri we wenda yaravuze nabi wenda bimutunguye ukabibika ukagira iyo nzika yakugirira neza ukabyibagirwa umuntu kwanga yibuka inabi ntabwo yibuki neza umugirira kimwe gusa kibi akakwanga burundu ariko amugirira neza igihe cyinshi ntibize ngo bisibanganye ya nabi akuziho uwo muntu arakwanga umuntu kwanga yibuki nabi ntiyibuki neza ariko mu Baroma igice cya 12 umurongo wa 21 haravangwa ikibice kukunesha ikibice kukunesha ahubwo ugira umwete wo kuneshesha ikibi iciza ni kwanditse mu Baroma igice cya 12 umurongo wa 21 turabizi ko ushobora kugerageza mugenzi wawe ukamusitaza ibyo bibaho nk'umuntu ariko noneho rero ushobora no kumugirira neza ariko abantu benshi
usanga aho kugira ngo yibuke ya neza wamugiriye isibanganye ya nabi ahubwo akomeza kwibuka ya nabi igasibanganya ya neza aho kugira ngo akoreshe iciza kineshi kibi agakoresha ahubwo ikibi kineshi ciza ugasanga urwango rwariyongereye uramuntu yarampemuki ariko yigeza kugirira neza urabyibagirwa. Ingratitude ni ikintu kibi cyane. Ingratitude harimo no kuba imfurambi. Ingratitude abanyarwanda bavuga cyane ngo imfurambi. Imfurambi yibuka ibibi wamukoreye ikibagirwa ibyiza wamukoreye. Ubundi abantu bari mu mubiri ntabwo babana ngo baburi byasitaza. Kuko wa mubiri rwahari ni itaka ariko urahari. Ariko angaje ijambo ry'Imana iravuga ngo fata cyaciza noneho. Ugikoreshe ugihe imbaraga kugira ngo kibashe kunesha ikibi ikibi cibagirane. Icyo gihe rero uzaba unesheje, uzaba ukijije ubugingo bwawe, ukijije n'ubugingo bwa mwene so. Abantu babana ntibabura guhemukirana, niko biri kandi mu isi niko bijya biba. Ariko wihangane mwene data, uje uzirikana ineza mugenzi wawe yakugiriye nubwo kaba gato. Kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo ukiranuka kuri gato ashobora gukiranuka no kugakomeye aho ngaho. Ukiranuka kugakomeye ashobora gukiranuka no kugato. Nuvuga ngo iyo wemeye kugutangira ijana ryawe uri kwiye mu mufuka ukabwira umuntu uti gura mitiyo. Uwo muntu yari akwiye kwishima akavuga ati ibyo aribyo byose umuntu wemeye gutangira ijana rye iyo agira n'ibihumbi icumi yari kubimpa ukabyiyoka mu mutima. Ariko ntuvuge ngo ampa ijana rimaze iki. Ahubwo akavuga ati ubwo ampaye ijana akaba bikwiye ku mutima. Iyo agira n'ibihumbi icumi aba bimpaye ukabyiyubakamo utyo. Ukiga gushima nyabuna ntiwige kugaya ahubwo ukiga gushima. Iyo ni ingingo ya karindwi. Ingingo ya munane noneho rero iravuga ngo umuntu kwanga aja kugufasha akagusaba ingwate. Umuntu kwanga aragufasha ariko akagusaba ingwate. Nigeze nganira n'umukozi w'Imana umwe ni mu gace ka Ngororero. Aravuga ati nageraga kukaba yangasanga umuntu wicaye wacitse amaboko nkamuha amafaranga. Uko nahanyuraga hose ngiye gusenga, uko nahanyuraga igihe cyari cyo cyose ngiye gusenga, nabaga nitwaje igiceri cyo kumuha kuko nta maboko yagiraga. Ariko nyuma hahise igihe kirekire umuntu aca inyuma araza arambwira ati uzi inkuru uriya muntu uhoruha amafaranga wamenye ibyo? Ati sinzi ibyo. Umara kuyamuha akaja kuyanywera. Ati kuva icyo gihe uwo munsi ndahagarika, ntabwo nongeye kumuha amafaranga. Naramubwiye rero nti ihane utange ibirarane byose wagombye kumuha mu minsi utamuhaye, ukomeze umuhe, kuko ntabwo Imana yaguhamagariye gutegeka ahubwo yaguhamagariye gutanga. Wagombye kumuha ukamwigisha. Bagombye kukubwira kwanywa inzoga ukamujarira ubutumwa bwiza. Ukavuti ngiye kuguha amafaranga ariko ndakwigisha n'ijambo ry'ima. Ariko kuvuga ngo nzaguha amafaranga ari uko waretse inzoga ni ubugome, ni umuntu kwanga. Nzaguha amafaranga ari uko udakoranye na kanaka. Hari igihe umuntu aguha akazi akakubwira amazina y'abantu utazakorana nabo, akavuga ati niba ushaka kuramana nanje, ukaba ushaka kuzakorana nanjye igihe kirekire, ukaba ushaka kuzagubwa neza nanjye nkagufasha, wirinde kanaka. Naho nimbyumva kwa wigeze uvugana na kanaka kandi ngukoresha, sinzongera kugukoresha, tuzaba ducanye nje nawe burundu, uzaba uhindutse umwanzi wawe. Umuntu kwanga rero aja kugufasha akagusaba ingwate. Ndagufasha nutongera kubana na kanaka. Ndagufasha nutongera gukunda uriya muntu. Ndagufasha nutongera kugenda mu rugo rw'uriya muntu. Ndagufasha nutongera kurya ingurube. Ndagufasha nutongera kunywa inzoga. Niho ndagufasha. Abanza kugusaba ingwate ikiguzi kugira ngo agufashe ni ikimenyetso kigaragaza ko umuntu akwanga. Ntiyashakaga kuguha. None agize amahirwe abonye urwitwazo. Ugukunda arakwigisha. Ntabwo ugukunda agukuraho impano ngo kubera utameze nk'uko ashaka. Nta muntu wamera nk'uko ndashaka. Hano ku isi niko bijya biba, niko tumeze. Imana yaturemye mu buryo butandukanye kandi tugengwa na kamere itandukanye.
ubwo rero niba kamera y'umurita kunezeza emera ntabwo ari wowe umuntu serwimeme ntabwo imana yamuremye nkawe emera wemera ukwaremwe nushaka kumufasha wirengagize ukwaremwe ahubwo umufashe kubw'urukundo ahangaha rero ijambo ry'imana mu baromi gice cha gatanu umurongo waho wa munane haravuga ngo ikigaragaza urukundo rw'Imana nyakuri nuko Kristo yadupfiriye tukira abanyabyaha voilà nubwo ngo ntabwo twasabye Imana imbabazi ngo ivuge ngo nono nibwo ndabaha Yesu ntabwo Imana ija kutanga Yesu Kristo ngo abambwe yabanje kutubwira ngo mubanze mureke ibi mubanze mureke ibi yaravuze ngo kubwo Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo uwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ni bose ntabwo yagiyinyura kuri uyu ngore kiki mbone ngukize ntabwo Imana yanyuze kuri uyu ngore kiki ndabona ngukize naho ijambo ry'Imana Pawulo arashimangira mu Baroma 5:8 aravuga ngo ngiki kigaragaza urukundo rw'Imana tukira abanyabyaha Kristo yapfiriye ibyaha byacu ahubwo tukiribo ntabwo rero duha abantu kubera bakora ibyo dushaka ntabwo duha abantu kubera bateye uko dushaka ntabwo duha abantu kubera bifata uko dushaka ahubwo tuha abantu kubw'urukundo rw'Imana ruri muri twe ahangaha rero umuntu wese uja kuguha akagusaba ingwate ni umugome uzamwita umugome uzabishikira kandi bizagufasha ariko umuntu uzakubwira ngo kora iki mbone nguhe iki ntabwo ariko Imana yavuze ngo mubanze mumere musyambone ntange Yesu mubanze mureke ibimbone ntange ahubwo Imana yatanze Yesu umwani kunda kuko twageze kuri yangingo yaho ya kane ngo umuntu kwanga guha impano yanga Imana yaduhaye Yesu kubera imukunda ntabwo yaduhaye Yesu kubera ishaka kumwamagana cyangwa kubera yagiranye amakimbirane n'umwana wayo ya yaduhaye Yesu kubera idukunda Imana yace dusange bene data ahangaha izi ngingo zose tubashe kuzikurikira nizo zanditswe muri Bibiliya ibindi biri iruhande ariko izanditswe muri Bibiliya ni ijambo ry'Imana rivuga ngo umuntu akagusura wapfuye ataragusuye urwaye warakwanga ica kabiri umuntu akamamaza ibyago byawe ntaguhihumure ica gatatu umuntu akarata intege nke zawe agahisha imbaraga zawe iyo wamamaje imbaraga ahubwo niho za ntege nke zisibangana ica kane umuntu aguha impano yanga akakurarika ku mafunguro kubera batetse ibyo yanga akaguha inkweto kubera yazanze kumukwira akaguha ishati kubera yanze kumukwira uwo muntu ntiyigeze akubwira ngo ja mu isoko urebe igukwiye nyigure uzashireho akabazo ingingo ya gatanu umuntu akakohereza ku rugamba yananiwe ingingo ya gatandatu umuntu akagufashisha ibyasagutse ku mishinga ingingo ya karindwi umuntu akibuki nabi ntibuki neza ingingo ya munane umuntu yaje kugufasha akakwaka ingwate Imana idusange tuzirikana ibyo bintu bene data we kujuraje gufasha umuntu umwaka ingwate nuja kumufasha ubanze kubutandukanya na rubanda nuja kumufasha ubanze kumubuza ibyo agomba kwambara cyangwa ibyo agomba kurya oya mufashe ahubwo umwigishe muri Yesu Kristo azakizwa ku ijambo ry'Imana riravuga ngo ni watuza kanwa kawe ko Yesu Kristo ari umwami kandi ukizera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfu uzakizwa mwigishe Yesu Kristo kumenya Yesu Kristo niwe uzaba ba uzafite ubushobozi bwo kumuhindura neza naho iyo uhinduye umuntu ukamuhindura uko ashaka uko ushaka azaba uko abandi badashaka ibyo rero byagera igihe ntabwo byazashira ariko Yesu Kristo ni we uhindura agahindura umuntu neza kandi akamuha ibyamuhesha ubugingo Imana yacu idufashe kandi dusange kwa kugira ngo tumenye ibimenyetso bigaragaza ko umuntu akwanga kuko nta muntu ukwanga ngo abikubwire aragumya akakuryarya akakwanga kuryarya akwanga kuryarya ariko ni ukugira ngo mutiriwe muravuga ngo ntacu yambwiye muzabimenyera kuki n'ibyo umunane twabashe gutondagura Imana yacu dusange kandi dukomeze tubashe kubizirikana cyane kwa ari umunane
kugira ngo bidufashe cyane cyane kumenyana, atari ukumenyana ngo twangane, ahubwo kumenyana kugira ngo twigishanye. Numenya ko umuntu akwanga anyuriye muri ibi ngibi uko ari umunane, umufashe umukomeze, noneho abashe guhinduka, na uzabihererwa ingororano. Nibyo nsaba, nisabira namwe mbasabira mu izina rya Yesu Kristo, amena. Pastor wakoze, Imana iguhe umugisha kuri ibintu munane utubwiye bigaragaza yuko umuntu akwanka. Imana iguhe umugisha cyane ubutumwa n'ubwihererane, ubutumwa ubusagize inshuti yawe ufite kuri WhatsApp, haba kuri za Facebook, aba Instagram, inshuti yawe yose uyigezeho, ubutumwa uyisagize uzawudufashije kwamamaza ubutumwa bwiza. Pasi tukaba tugushimiye rero, Imana iguhe umugisha ubutani tugutumira. Pasi twizeye none ko uzatwita uzitabira ubutumire. Yego, Imana iguhe umugisha. Se pasi yacho wakongeraho ni pasi Mpaze Rego Pierre, kubifuza kutubaza ibibazo ku ngingo munane zigaragaza ko umuntu akwanga, mwamagara kuri nimero ya WhatsApp 0786696 0786696 0. Pasele Mpazi Birego kuri chano ya Gusenga Everyday, mukabisangiza abandi n'abifuza amasirabisi twabakorera uwo murimo. Murakoze, Imana ibaho umugisha. Mana turagushimiye, turaguhimbaje kubwa ijambo ryawe. Urakoze, urakoze kubwa ubutumwa bwiza bwamamara mu mahanga yose. Turushaho kwimenya uko turi. Ku ijambo rye riravuga ngo ubutumwa bwiza buzamamara kandi bugere mu mahanga yose, niho bizaba ikimenyetso ko Yesu Kristo agiye kugaruka. Ahangaro turi imbere yawe mwami, kuko wadutoranije kugira ngo twamamaze ishimwe rye mu mahanga yose, duhindura abantu kuba abigishwa bawe, abumva ubutumwa bwiza babashe guhindurwa. Nabwo tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Amen. Pasiteri turagushimiye, Imana iguhe umugisha. N'inshuti zacu zagusenga bitubashimira, tubabwira ngo ikiganiro nawe ubutaha. Shalom, shalom, shalom. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanirwa usenga uzaneshwa. Senga.